Azo bita sha. Ariko sha, wa amafaranga yanjye mwana, gusa ibi ni ibiki? Mwakurahagiye koko mwana, amafaranga yanjye umpaye. Kandi sha, kugira ngo witwaye gutya, ntabwo uzi uko nziranye na Sarongo, turamaniga. Sha. Ntabyo uzi, gumye unyibwirishwa gutyo sha, mfite kwita mba umukiriya we muri iyi minsi. Ni make cyane agahita kugira ubikuri cyane fast. Amazina ni Mutwe, Mutwe kabisa, ugahita ukiriho amafaranga yanjye, agahita abikurikirana nanjye kwa kundi. Gira vuba, nateye ntawe uteza Sarongo kabisa. Sawa sawa, gira vuba, gira vuba. Kubona umuntu wakubise umutwe w'uruhara. Boss, wiriwe. Aya winsuhuza, urabona ukuntu urimo usakuriza abantu. Ikibazo ko cyabaye problem. Ntabwo utuma abantu baruhuka, urimo uravugira kuri telefone usakuza. Ese uvugiye kuri telefone gake nta kintu byagutwara? Hari ikintu Umva. byagutwara? Kandi rero ubwo uragira ngo wemeze uriya mukobwa nyine. Umukobwa ntabwo ari cyo kibazo. Baragusuye, turiya dukweto se. Ndemeza uwo mukobwa mu ruhe rwego? Ko ufite ubugambo bwinshi, ni ikihe kibazo ufite? Ibyo byari bisanzwe ariko. Oya, ntabwo ibyo bikureba, nta nubwo unantegeka. Kuba nanamwemeza nta nicyo bigutwaye, ahubwo igira hino ngutume. Hano, reka reka, ntabwo. Genda, genda, umva. Oya. Ndagutegetse ngo genda, kuko wowe ntabwo unyobora. Oya. Uteganye yuko ari igihe Ujya byose ujya wawe. Ujya ngira ngo nagenda. Ugomba kujyayo, nudasubirayo nzagusubiza iwanyu rwa gitima kawe wihuta. Kubona umuntu wakubise umutwe w'uruhara. Genda, genda, ngutume ugende, nudasubira, nutabikora ndagusubiza iwanyu rwa gitima. Ahubwo ihute, ihute, nta soni. Urasubiramo. Ariko nka kiriya cyana ntuma nticyumve kandi ngitegeka, natagenda ngo nzanire ibyo anzanira, ndahita musubiza iwabo rwa gitima, kuko nzashaka n'undi mukozi, kubera ko abakozi benshi barahari. Nta kindi narenzaho, naramworoye. Nzagutwera indwi. Urasivuna bitope, ndabivuna, ndakuvuna, ndakuvuna, ndagukubita ibuye. Ushatse kuvuga ko ndi imbwa? Reka nyine nkukorewe se, sinaguhaye yanjye. Nta, humura, humura, ntacyo ndarenzaho. Uvuga Ikinyarwanda kandi ujya umbwira ngo wari uburetse. Wiki? Cyo bakita Igifaransa. Okay, warize, warize. Narize, Rero hariya narize. hari umuntu twahuye ari kuvuga ibirimi nyine ntumva, ndashaka ko tugenda. Avuga iki? Igifaransa, Icyongereza? None se ndabizi? Igiportugal, Kubizi njye narize. Igiportugal. Ntabwo mbizi we. Ariko Turagenda ubundi tugereyo ibisazi wumva byawe ibyo ari n'ibyo kuvuga. mu buhe Gusa bwoko? ashobora kuba afite amafaranga. Amafaranga? Arakeye, nabonye afite amafaranga. Wowe Yaba uretse sibyo? kugisoma, nutabidusobanurira yansubiza. Ujya sunzi se? Sawa. Ndagusubiza se. Twerekere. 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 No, bose yarantumye akantuza. Agaki? Akantuza. Agaki nyine. Akantuza. Akanyanga mu mutaranda. Bo bro, sha tagaswi, ubundi twe twarize bro. Tugende narebe, tugende. Bo byabereye. Dore n'aha hirya n'ubundi, hirya y'iwanyu gato. Hano hirya? Eh. Ah. Tugende nabo. Ari. Ariko umusuzi urasura. Nta, humura, humura, ntacyo ndarenzaho. Nzajya kuboza izo nzara zawe ukahita zitema. Umva mbanze mubwire rero, hari ahantu tugiye gukorera amafaranga, amafaranga yarimo turagabana 50 kuri 50. Yego ko cyama. Uretse nkubwire. Fata amafaranga yawe. Oya, uretse nkubwire, Ehe, ushaka kumbuza kujya kurya amafaranga yanjye. Arankuhaye yari ayo kwemera akazi. Eh. None wakemeye, ubwo turagabana 50 kuri 50. Yagumanye. Eh, umva ngaho ngaho mbwire. Arasa. Umva nyine. Yagumane, nahiboneye musore. Umva nyine nkubwire, narebe nyine umaye ushaka, ariko nawe si. Ndaguha 20. Ariko ubundi ibisazi byawe n'ibyo mu buhe bwoko? Muceceke mwumve ukuntu ibintu bimeze. Wa muntu udusemurira namuzanye, agiye gusemura avuga iby'uyu muvandimwe ari kuvuga twe tutari kumva. Ah, reka abanyarwanda mwari bunyuze ngo yese abe umuvandimwe w'umunyamahanga. Ariko wa mugabo wacecetse ko icya mbere urabona inkunga. Ivuze ivuze iryanyu ndarizi, nasobanure numve ibyo bivuga nigende. Wetegereza barondore, ibyo barondora ntabwo bikureba. Icya mbere ni ukubona inkunga, watuje ugatega amatwi. Ah, ngaho muceceke mwese twabumvishe, cyakoze murigaragaje, mureke badusemurire. Bo, mwiriwe. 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 Eh, mushaka iki? Mushaka inkunga? Mbonje banyita mutwe. Urabona umuntu wakubise umutwe w'uruhara. Igifaransa, Icyongereza, Igiportugali, Igiporotigi. Bo, Harya mutwe, kuvuga ngo haguruka mu ndimi z'amahanga babivuga ngo iki? Stand, stand, stand. Stand, stand, stand. Stand, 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 stand. Oh. Hi. Banyafurika, How are you? murasa neza cyane. So, Baso banyu Nta uhumura humura ntacyo ndarenzaho. bagiraga amasoni, Magia, bakundaga kurya amagi, say hello to all Rwandan. bakarya inkoko z'Abanyarwanda. Ariko ubundi I'm coming ibisazi here. byawe ni ibyo mu buhe bwoko? Ya, To support koza pote Rwandan cinema. zirimo si Abanyarwanda. Agiye kujya baduha sima turageze bote man. N'amagi ahubwo. Eh? N'amagi. Ariko uzi ko aribyo ashaka. Umva man, umva se nibyo man. Ntabwo bikomeye kurya umureti. Thank you. Munamutekere. Turi abakozi bese. Nta uhumura humura ntacyo ndarenzaho. Bo, nami narangiye, ubu mwakitahira. Ikibazo cy'umugabo nimase bite sha? Ase boss, mu nkunga mwavuze tweje Sinzi gufata. bosi wawe. Nose mu nkunga mwatwiye tweje gufata ko nitwe twabonye mu mana. Na indimi zose navuze nta nimwe wumvishe. Wigeze wumvamo inkunga? Subira ku ishuri, aho ujya ntabwo ahagije. Ubundi siri gushaka kujya hanze, hano turi no mu nzu. Sumwe ko nshaka kujya nshaka inkunga naje kureba. Umva man, ntacyo man, izo nkunga uzaziriye. Naje ibya so wanyorera wa mbwa. Ceceka aho Toka. ngaho. Ariko ubundi ibisazi byawe ni ibyo mu buhe bwoko? Bosi. Utuntu twa bosi mwana we. Nta uhumura humura ntacyo ndarenzaho.